kuri email mwongeye kwirirwa neza bantu banjye. Uyu munsi wa none mbazaniye uburyo ushobora kuba urimo gukoresha telefone yawe ariko video wari urimo kureba kuri YouTube ntihagarare, ukaba wakomeza ukayireba kandi urimo unakoresha telefone yawe, kuko hari umuntu wari wanyandikiye arambwira ngo iyo ngo nshaka gukoresha na telefone yanjye nashaka kujya muri WhatsApp ku murongo ngo ninjira muri WhatsApp ariko naba nari ndimo kureba ibintu kuri YouTube ngo bikahita bivaho. turabizi neza ko iyo wanditse kuri email ushobora gukora video email from ukaba ushobora kuba uri kuri WhatsApp cyangwa ukajya kuri Instagram ariko na bya bintu wari urimo kureba kuri YouTube ugakomeza ukabireba. Birakunda cyane, ntabwo ari ngombwa ngo niba uvuye muri WhatsApp yawe ngo uhite ubura ibintu wari urimo kureba. Nyuma murabona nyine nk'ino ni Instagram, ariko nubwo ari Instagram ndacyarimo gukoresha hejuru YouTube. Ino ni video noneho email njyewe ngiye kwandikira ihitiza hano usabwa kuba ufitemo application yitwa Vidment cyangwa se waba udafite Vidment muri telefone yawe ukaba ufitemo virus. iyi ngiyi email YouTube wamara guca kuri YouTube reka manze ukuntu kuri YouTube kugira ngo ibi bintu bikore. Ukuvuga ngo iyo ushaka kubona ifoto nk'iyi biba byavunnye umuntu shani mba nta shitani kaza hano muri YouTube ukafungura YouTube, urimo kubona njye hano hejuru ufitemo indi video irimo kujyaho kandi ninjira hano muri YouTube kugira ngo mbikwereke neza cyane kugira ngo tubashe kugendana neza. Urabona ino ni video, urabona ino ni YouTube, iyi ni YouTube. Wenda tuvugane urugero kandi nafungure ino video ariko urabona mfitemo indi video ugarutse noneho abantu banje tukanyihagarike kubera ntabwo nemerewe gukina video y'undi muntu ndimo kwigishirizaho. Noneho kuri YouTube kugira ngo bikunde ino video ube wayidaburinga uve hano muri YouTube, numara kuva muri YouTube uze kuza gukomeza urye mu bindi bintu kandi nawe ukirimo gukoresha YouTube yawe urimo kureba ibintu urimo guplayinga hano hejuru murimo murabibona. Ni ukuvuga ngo uraza hano kuri share, numara kujya kuri share uhafungure hano kuri share uhafungure. Numara kuhafungura ahangaha uraza hano ku dukoni dutatu, ariko uraba ufitemo application yitwa virus, murayizi iriya virus. Nurangiza ufungura hano ku tudomo dutatu, numara kudufungura urabona hano bahita bakuzaniraho izindi application. Ni ukuvuga ngo application ya virus igomba kuba iri hano, virus ya yindi bandika gutya eri ikirenge na ca. Noneho numara kubikora gutya uraba waje hano muri application yawe ya virus uri bukoremo, urakirikamo. Numara gukirikamo uhafungure, uragenda ku hantu ha gatanu. Numara kujya ku hantu ha gatanu ukirikeho, telefone yawe iri buhite izana no YouTube ku ruhande. Nurangiza urimo gukoresha YouTube ku ruhande. Gusa ubu buryo njye buno ndimo kubereka ni uburyo nabukoze kuri Vidima. None ndagira ngo nkwereke ukuntu ino application ya Vidima ishobora gukora ibi bintu ukaza gukomeza ibindi bintu kandi urimo no kurana ibintu kuri Vidima. Twagiye ndabanza nkuremo ino video, ndayikuramo hano nyikororezinge hano, nyikuremo. Nayikuyemo. Noneho reka ninjire hano muri Vidima. Ndajya mbere ukuntu ushobora ukaguma ku zindi mbuga nkoranyambaga kandi ukirimo gukoresha ibyo bintu. Ahangaha ndi bukoreshe amavideo mfite kuri YouTube channel yanjye. Mbibutsa ko YouTube channel yanjye ni Toso the Barber. Ibintu kenshi twigishaho ibintu by'ikoranabuhanga, nta bindi bintu. Twigishaho ibintu by'ikoranabuhanga, nta bindi. Ni Toso the Barber. Iyi niyo YouTube channel yanjye, wajyaho ukareba ibintu by'ikoranabuhanga ukabasha kumenya ibintu. Nkwibutsa kandi gukora subscribe, ugakora share, ukandika muri comment ikindi kintu waba ushaka kumenya mu ikoranabuhanga nkaza nkagusobanurira. Wenda tuvuge ni urugero tugiye gukina wenda video ivuga ukuntu wenda nk'umuntu ashobora gukorera amafaranga kuri TikTok. Ni ino video tugiye kuyishyiramo. Ubundi ajya mbere ukuntu ino video ndibuze kuza kuvamo kuyikuramo nkayishyira ku ruhande muri telefone yanjye kandi ngakomeza ngakoresha ibindi bintu ntigeze kandi nkakomeza nkaniga bya bindi. Twagiye. Iyi ngiyi ni uburyo ushobora gukora amafaranga kuri TikTok. Uraza hano
kuri ino kopi urabona hari agafureshi kakwereka ngo hari agafureshi kamanuka gutya kakwereka gushyira agataburo gato muri sikirini ya telefone yawe, niho ahantu uri bukore. Nurangiza uhafungure, urabona nkihafungura already ihise ya videwo nari ngiye kukwerekaho, dore ni iyi ngiyi ya videwo ni iyi, ariko urabona ihise ikora akandi kavidewo gatoya kajya hano ku ruhande, niho murabibona. Noneho ndava muri telefone yanjye, nyine ndi buve muri telefone yanjye bisanzwe, ndavamo. Nimara kuvamo, dore ngiyi ya videwo ahantu iri, niho murayibona. Navuye muri telefone mo hariya muri YouTube, muri Vidima navuyemo, nibyo na hariya kuri YouTube isanzwe naho niko wabikora. Nushaka urayitubura gutya, murabibona, koraho ugakurura ugatubura kugira ngo ubone ibintu barimo kuvuga, ari nk'indirimbo zirimo gukina, nabyo wabibona. Noneho sasa ikintu nshaka kwereka najya guhamagara umuntu. Urabona ngewe ya videwo yanjye already ndacyayifite, ntabwo nagugiye ndeka kureba ibintu narimo kureba kuri YouTube, ndacyabifite, ariko najya guhamagara umuntu. Dore ngaba abantu nabagezemo, wahamagara ino videwo iyo uhamagaye ihita ihagarara, ukabanza ukavugana n'umuntu, wamara kuvugana nawe ikongera ikagaruka, subira inyuma. Dore urabona twajya muri Facebook, nabyo birakunda. Komeza n'ubundi ya videwo yawe, dore uba ukiyifite nubwo uri muri Facebook, ya videwo uba ukiyifite. Dore ngiyi uba ukiyifite rwose, ngire ngo murabibona birakora. Uba ukiyifite ya videwo, ukajya muri Facebook. Ikaze kandi kuri channel, nishimiye kubagira uyu. Urimo murabona ko birakora cyane. Kariya akavidewo ndagahagaritse kuko ntabwo nanemera kugakina. Urabona ushobora kuza wenda abantu mukoresha TikTok, waza muri TikTok ukagumamo n'ubundi ya videwo yawe ukayigumana, ukakomeza ukayireba. Urimo murabibona ni ibintu bikunda cyane. Murabibona birakora cyane, nta kibazo. Twajya no muri Snapchat, ya videwo dore n'ubundi ukakomeza ukayikina, murabibona utayihagaritse. So ibintu byose birakora nta kibazo cyane nk'uko bisanzwe. Iyi ni Toso the Barber, ndababwira ngo mukore subscribe, mukore share, tugomeze turusheho kubana mu ikoranabuhanga. Ibindi naho butaha, ciao. Uyu munsi naje ngira ngo mbereke ukuntu udashobora kureka kureba ibiganiro warimo kureba kuri YouTube yawe, ushobora gukomeza ukabireba kandi ugakomeza ukanakora n'ibindi bintu nta kibazo, ugakomeza ukinjira mu zindi application ugakora ibindi bintu nta kibazo. So ciao, turi kumwe, ndabakunda. Mukore share, subscribe, ariko nanabibutsa ko turimo guhemba abantu badukurikira cyane. Ujya muri comment ukandika, wamara kwandikamo tukazareba comment wanditse y'ibintu wadusabye, twabona dukeneye kubikora tukabikora, ubundi hasigaye tukanabaha n'igihembo cyo kuba nawe hari uburyo tuguhemba, tuguha impano zitandukanye. Sawa, ciao, turi kumwe.